Naba nkorera ntabwo ari byo. Yampaye ibintu by'ijuru nyine ntakuzi. Iminsi myinshi meze ko wabuze cyane, mfite urukundo rukeya muri iyi minsi, bagomba kwisubiraho. Ntabwo wandusha amase, naragushatse nyumaga na phone yawe ndayibura noneho. Nari ko wanyanze. Ahubwo niwe wanyanze cyane. Akari karabaye kenshi, ariko ubu ngubu ntabwo. Mba isanzure rero, nanjye ndahari. Ndakubona. Okay, karibu. Murakoze. Ca izuba pe. Sashe, wumvishe izuba rihari? Ca izuba rimeze nabi hano hanze pe. Nibwo nanjye nari navuga ati reka nse musure, kubera ko maze igihe kinini ndi mu kazi, ndavuga ati wakwigera nkagusura, rero nukumbuye. Mba njye naragushatse mpamagara phone yawe ndayishaka ndayibura, ngerageza n'uburyo nakwandikira message zikanga, ngezeho nyine ndatuza mwandikira no kuri FB ntiwansubiza, niba phone nayo warayitaye simbizi. Telefone nyine narayitaye, ariko naguze indi ubu ngubu rwose. Reba iyi ngiyi urabona nayo mfite. Ndabona warahinduye pe. Naguze indi kabisa. Nise muri iyi minsi wari uri? Ni akazi kare karangiye. Naragushatse ndakubura, gerageza no kuza iwanyu basi ngo ndebe ko nakubona, nabwo ndakubura maze. Sha nyine wihangane, tumbabarire, sha mbabarire kabisa, ubu ngubu ntabwo bizongera, sibyo? Ntabwo bitazongera nabi. Ubwo nicyo ngukundira. Ibyo ngibyo ari gahunda abantu bakundana bagomba kugenda bunganiraho akantu kamwe kamwe cyangwa gake gake. Byatari kabisa. Sha ndakwemera byatari. Hasi cyane nanjye nyine. Gusenga si uguteka. Bigenze gutya? Niyo, nta kibazo, ni ibisanzwe. Ntugize ngo ni ibidasanzwe. Wapi, ni ibisanzwe. Nta kibazo. None se chérie, bimeze bite? Bimeze neza Ah pe. Chérie, nawe usigaye unca inyuma, ubu se uno mujama ni uwahe? Uyu mujama se? Uyu mujama nyine ni umuntu nawe waje. Ubuse ari chérie wawe, aba witonze. Ntabwo. Aba witonze. Wowe ubifata ubwo ninde uba waguhamagara? Ubuse ari chérie wawe? None se ni uwawe? Wese waramukunda. Aya man, mujye mugabanya ibintu. Tonda. Byo wowe sohoka aha ngaha. Tonda. Urasohoka se cyangwa ntabwo Tonda. usohoka? Urasohoka kuko chérie, uno muntu wamukuye he? Uyu muntu se? Wamukuye he? Uyu muntu nyine niwe nabanje kumenyana nawe. None se kutabimbwiye kare kose? Okay, unyihanganiye, habayeho kukubeshya nyine, ariko uyu nguyu niwe fiancé yanjye w'ukuri nari mfite. Ubwo bivuze ngo njye ntabwo nari ndiho? Nyine unyihanganiye, natinze None se kuki kubikubwira. wambeshye? Kukubeshya se? Eh. Nyine urabizi ko nta mukobwa ukunda abahungu umwe, nta n'umuhungu ukunda umukobwa umwe. Unyihanganiye. Ariko wakagombye kuvugisha ukuri. Nyine ubwo uko kuri niko natinye kukubwira, ariko nyine unyihanganiye. Icyo utinya kuvugisha ukuri zega tworoherane. Oya, mureke Tworoherane. kurwana, mureke kurwana. Tworoherane, wowe sohoka hanze. Oya, mureke kurwana. Sohoka hanze. Umva jama, n'ubundi nawe ntibizaguhira, reka nigendere. Ariko uzi ko ari byo, ubundi wowe buri gihe uhora umbeshya, buri gihe nsanga uri kumwe n'abandi basore, akamureka n'ubundi. Oya. Ibi byose were niwe kugenda, wabiteye. were kugenda, Oya. Ntabwo Wana, ndekura. were Ndekura. kugenda. Wowe guma ugendere.